Amafaranga ntibayamusubiza, bayamushubije, kandi abafashe abo bantu batwaye amafaranga ahubwo barayitwariraho kuyamusubiza. Bambwiye ko ndetse hari harimo abapolisi. Umukuru wa polisi hano ari hehe? Subiza icyo kibazo aho amafaranga y'uwo muntu yagiye. Your Excellency, abapolisi baje gufata uwo mujura wari wayibye, bamufata hari ayo yakoresheje, ariko hari ayo bamufatanye nabo barayiba agera ku 500,000, ariko tuza kubafata abo bapolisi nabo batakiyafite, ariko turabafunga, barahanwa, birukanwa no muri polisi. Excellency, ikibazo cya cyuriya mudamu murangije, uwo bambuye we aherera aho ngaho, aviramo aho. Fande tuzamufasha fande, turaza. Bimaze igihe kingana iki? Kuva mu kwezi kwa 8 umwaka ushize afande. Wese urumva ari bizima? Abo bapolisi mu byo mwabahanishije, iyo babanza mugafata no mu mufuka wabo, no mu mishahara yabo, mukabanza mukishyura uriya muntu. Turayikemura afande. Muva aha mwagikemuye 2,000,000 muzima. Muva aha mwagikemuye iki kibazo. Ushaka amafaranga uva aha wayashatse, wayamusubije yose uko angana. Una making sure ko batayamwamburiye mu nzira nanone. Turayikemura afande. Urabyumva Dan? Turayikemura afande. Ariko se ubundi mukemura ibiki? Umuntu umwaka urashize bamwibye, ntimushobore kumusubiza amafaranga ye, kandi icyaha abantu mwabafashe. Icyo kibazo turayikemura. Abo bapolisi bari hehe babikoze? Baratashye afande, ntabwo bakiri muri polisi. Barataha aho kujya muri kasho, bajya aho kujya mu prison barataha. Excellency, ni cya kibazo cy'itegeko, ariko itegeko rivuga iki? Rivuga ko uwibye ataha? Uva aha ngaha ikibazo gikemutse. Turayikemura afande. Abaturage rero mwakoze cyane, turabashimiye, mugire weekend nziza. Mumfashe twongere dushimire nyakubahwa Perezida wa Repubulika.